Muhave mudatuma, kuko buriya aka gasura mureba, umva gutya muri kumbona, ni muganga. Rahira, wari urwaye ute? Wari ufite ikihe kibazo? Ngewe nari mfite ikibazo cya kindi cyari cyarankomereye, ariko nari ntabwira mama ngo agikemure nangwa papa ngo agikemure, ariko nje hano kwa muganga aragikemura. Uzi gukora ubukwe ugashaka umugabo ntajya atera akabariro, si ikibazo? Reka da. Mbabarire. Turagushimiye usanzwe udukurikira hano ku Mbaraga Media TV. Ni kenshi ujya wumva ko ikibazo nk'icyo umaze kumva ndetse n'ibindi bijyanye nacyo, nko kurangiza vuba, kubura amavangingo no kutagira igikundiro, nawe byaba ari ikibazo kuri wowe. Gusa ndagira ngo nkumenyeshe ko yaba ibyo mvuze haruguru ndetse no kugarurirwa ibyibwe no kuvura amarozi hamwe na muganga Bufigira bitakiri ikibazo. Kurikirana iyi videwo kugeza isojwe, umenye andi makuru y'ibijyanye nabyo. Kuko nibwo buzima nari mfite. Akoresha iperereza, ese ajye mu nzego zibishinzwe bagezeho ikirego cyangwa bimeze bite? Oya, bambwiye ko afite imiti igaruza moto yo bakwibye. Nanjye ni nayo mpamvu namuganye, kuko mfite agahinda n'umubabaro, moto yanjye irambabaje pe. Kandi nzi ko ari bubikore, kuko uwanyohereje nawe ni umumotari mugenzi wanjye yamugarurije moto. Ubu nanjye mfite ibyiringiro ko iyanjye iragaruka. Ni umumotari wamukurangiye? Ese ubusanzwe uyu mugabo ajya gukora ibyo bintu? Ngo ajya abikora cyane, kuko dufite ubuhamya bw'abantu barenga 20 yagiye abikorera. Nanjye nicyo cyanzanye rwose. Mfite agahinda, moto yanjye, mama we. Urizeye? Hano turavura, iyi ni imiti. Iyi ni imiti. Iyo itetse ni imiti. Uriya twamuvuraga iri hirya ye ni imiti, yose ni imiti uko urimo kuyibona. Tuyituma hirya no hino mu mahanga. Ayivura inyatsi iterwa n'ikiryango wavutsemo, iterwa no kuba hari abanzi bakugiriye nabi, iyo turayivura. Tukavura byinshi byinshi, abagore bajya mu mihango ntibayivemo, kwa muganga bikabananira, ibyo barabidutekereza nabyo tukaza tukabibavura. Byinshi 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 byinshi. Hari n'abakunda kwangana, bakanga umuntu bitewe n'impamvu bamuroze, ibyo nabyo tugerageza kubishakira umuti. Abantu bakamukunda, bariya bacuruza bigahomba, nabo tugerageza tukareba impamvu, kuko haba hari impamvu z'abantu bagirira abandi nabi, twasanga ari kwa kumugirira nabi, tukamuha umuti wo kumuvura, abantu bakajya bamuyoboka mu bucuruzi bwe. Ibintu nk'ibyo, ibintu bikagenda neza. Ese iyo uwo muti mumuhaye urangiye, icya kibazo n'ubundi nticyongera?